Abagabo, hari igihe usanga umugabo yaragowe, ugasanga umuntu umugore amwaka ibirenze ubushobozi bwe. Kingano. Zahabu yanjye ntari kuyikuraho amaso yewana. Kirano cyumvishe badirisha, dore umuyaga, to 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 to, serwakira, serwakira, katurore. Ifoto y'umugore we yari iri mu nzira, banza irameneka. Nyagasani, ifoto yari iriho umugore ahagaze itinduka, umugore afite agashuka, ifoto irahindutse. Ibi ni ibiki banyarwa? Do ifoto yari iriho umugore ifoto irongera irahinduka. Nyagasani, ifoto muri kubona ukuntu iri guhinduka. Yasezeranije umugore we iyi foto cyane urwunge nanyweye, foto iramukanurira. Nyagasani, hey! Yasezeranije umugore ngo azashyinguranwa iki akaboko ka zahabu. Yafata zahabu ye, fata zahabu, zamuka hano hejuru, tarajya kure. Hey! Nyagasani, ikirere gihinduye ishusho, gihinduye ishusho. Do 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 do. Hey! Hari icyakinguye umuryango, nimba atari umuyaga. Muri iryo joro imiryango irafunguka, hari uwinjiye. Mama we! Umugabo yikangamo, acikana zabuye. Nimba ari ibisambo, nimba ari ibisambo, babwiwe n'iki ko nifitiye kazabu kanjye, kazabu kanjye? Dore uwinjiye, dore ikirenge cyaraboze. Hey! Umugabo yaje mu buriri n'ikanzu n'agashoka, n'ikanzu n'agashoka. My golden. Akaboko kanjye kazabo karihe? Umva ijwano riri guturuka wa murambo w'umugore. Menya uzutse we, urashaka fraîcheur. Uyu mugore akiri no ku isi yakundaga fraîcheur. Nyagasani. Akaboko kanjye kazabo kari hehe?